tubasuhuze mwese bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima baherereye impande enye z'isi, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba. By'umwihariko reka dusuhuze abumva ururimi rw'ikinyarwanda aho bari hose ndetse n'abaherereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Mu kiganiro ubuzima buzima mushobora kwibaza ati mbese mu kiganiro ubuzima buzima cyo kuri uyu munsi turihe? Nk'uko twababwiye ko tuzabegerera inzobere zitandukanye mu by'ubuzima, bityo mukarushaho gusobanukirwa byinshi byimbitse byerekeye ubuzima bwacu bwa buri munsi. Kuri uyu munsi turi ku bitaro bya Shyira. Ushobora kwibaza ati mbese ibitaro bya Shyira biherereye hagana he mu gihugu cy'u Rwanda? Ibitaro bya Shyira biri mu karere ka Nyabihu mu ntara y'Iburengerazuba. Akaba ariho twagiye kugira ngo tubarebere dogiteri w'inzobere mu ndwara z'abadamu. Ushobora kwibaza ati mbese uwo mudogiteri ni iki tugiye kumuvomaho nyirizina? Dogiteri icyo tugiye kumuvomaho kugira ngo adufashe gusobanurira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, hari byinshi mwibaza. Kavuga ati mbese ni ubuhe buryo nshobora gukoresha mwirinda gusama ntabiteguye niriwe nkoresha agakingirizo, nkoresheje uburyo bwa kamere bwo kubara, ubwo bita kubara ukwezi kw'abagore muri rusange. Bari namwe bategarugori, umwanya ni uwanyu, mugakurikira inyigisho ndetse n'abandi bose muri rusange kuko si mwebwe bireba gusa, bityo mukarushaho gusobanukirwa byinshi byimbitse, mukabasha gutwita mu gihe mwifuje ndetse mukabyarira ku rugero, bityo bikarushaho kongera iterambere mu miryango yanyu ndetse n'abakobwa muri rusange, bikaba byabafasha kubarinda inda z'indaro, kuko iyo amenye kubara abazi igihe ashobora gusamira n'igihe atasamira. Icyo tubasaba, inkunga tubasaba ni ukubisangiza abandi ndetse bityo bakarushaho gusobanukirwa byinshi byimbitse byerekeye ubuzima bwabo bwa buri munsi. Ikindi ni ugukora subscribe, bityo niyo nkunga tubasaba kugira ngo natwe tumenye ko turi kumwe namwe mu kiganiro ubuzima buzima. Abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima biba byacitse kuri televiziyo dukorana nazo, bashobora kubisanga kuri YouTube channel yacu ariyo bita Ubuzima Buzima TV, mugakora subscribe mukabisangiza n'abandi. Reka duhe umwanya dogiteri abibwire ndetse anabasuhuze. Murakoze cyane. Nk'uko yabivuze, nitwa Ndikurya Emmanuel, ndi umuganga w'ababyeyi cyangwa se umuginekologue obstetricien, nkorera ku bitaro by'akarere bya Shyira biherereye mu karere ka Nyabihu nk'uko babivuze. Ndabasuhuje rero, murakoze cyane. Abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, kugira ngo tuze hano ku bitaro bya Shyira kugira ngo murusheho kubasobanurira byinshi byimbitse byerekeye no kubara ukwezi k'umudamu, abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima hari ikibazo batubaje ati mbese ni ubuhe buryo umuntu ashobora gukoresha kamere akirinda gusama inda z'indaro zitateganyijwe? Aho ni ku bakobwa muri rusange, ku bari ndetse n'abadamu. Akavuga ati ni ubuhe buryo ashobora gukoresha abaze ariko atakoresheje ibinini akazajya abara? Icyo muri rusange twagira ngo mbere na mbere mubanze mudusobanurire ukwezi k'umugore ni iki. Mvuze muri make rero, ukwezi k'umugore cyangwa se cycle menstruelle cyangwa se menstrual periods, umuntu wese w'igitsina gore, reka ne kuvuga wese kuko hariho ababibura, ariko muri rusange umuntu wese w'umukobwa yabaye umwangavu ageze ku myaka, guhera ku myaka 12 kugeza ku myaka 16, niho benshi baba batangiye kwinjira muri icyo gihe cyo gutangira kugira ukwezi k'umugore. Abamaze kuba umwangavu atangira kujya mu mihango, icyo twita kujya mu mihango cyangwa se règle mu gifaransa cyangwa periods, agatangira kubona amaraso. Icyo gihe rero nibwo tuvuga yuko yatangiye kujya mu mihango, nibwo atangira kugira ukwezi k'umugore. Uko kwezi k'umugore rero muri rusange kukaba guterwa n'uko iyo umuntu amaze kuba umwangavu atangira kujya agira uburumbuke buri kwezi, cyangwa se hakaba intangangore igenda ikura kurusha izindi, cyangwa se nkoresha ijambo nkawe ishyaku. Hanyuma
igasohoka mu tusabo tw'intangangore kugira ngo itegereze niba hari ugutwita kuzabaho cyangwa se itegereze intangangore niba ngombwa umuntu abe yatwita. Ni ko Imana yabiremye kugira ngo tubashe kororoka. Tugereranyije nk'umuntu ufite ukwezi kugira iminsi 28 azagera ovulation ku munsi wa 14. Bityo guhera ku munsi yaboneye imihango y'ubushize, umunsi wa mbere imihango y'ubushize yatangiyeho kugera kuri wa munsi wa 14 hazaba hari cya gice cya mbere aricyo twita follicular phase. Ni igihe nyababyeyi cyangwa se mu nda ibyara haba harimo hiyubaka ibizaba bisa nkaho byiteguye kugira ngo naramuka twise hazabe muri nyababyeyi harateguwe aho ariho irinda yazakurira. Hanyuma iyo ovulation ibaye, ovulation bibutsa ko ni kwa kundi ryagi byahiye cyangwa se yantanga isohoka muri overe ikajya mu muyoborantanga cyangwa fallopian tube, mu muyoborantanga kugira ngo iyo izategereze ko hashobora kuzaboneka intangangabo iza, hanyuma bigakora urusoro cyangwa se umwana. Rwa rusoro rubayeho rukazava mu muyoborantanga cyangwa muri trompe bikaza muri nyababyeyi byamaze kuba umwana ugiye gukura. Hanyuma rero kugeza kuri ovulation cyangwa se ubwo burumbuke iyo bumaze kubaho kuri wa munsi wa 14 ku muntu ugira iminsi 28 hatangira ikindi gice cya kabiri cyitwa luteal phase cyangwa se ni igihe haba hariho hahandi yantanga yavuye hahita hatangira gutanga umusemburo mwinshi wa progesterone kugira ngo niharamuka habayeho gutwita intanga ubwayi cyangwa se ryagira itaramara kuza muri nyababyeyi ngo ryikorera imisemburo izatuma rikomeza gukora za progesterone ziturutse kuri ya col jaune hahandi yantanga yavuye bizafashe ko iriya nda itazahita ivamo. Bityo rero iyi minsi 20 indi minsi 14 ishize ni ukuvuga cya gice cya kabiri kirangiye umuntu ntabeho gutwita, hakaba hatarabonetse intangangabo ngo umuntu atwite. Icyo gihe ya col jaune cyangwa se corpus luteum ihita ishonga ikagenda kuko akazi kayo kaba kabuze, ihita disparesa. Hanyuma rero iyo igiye wa musemburo wa progesterone wazengurukaga mu maraso waturukaga kuri ya col jaune uhita uba mukeya ugahita ushira mu maraso. Uko kuba muke kwawo bihita bigendana nuko bya bintu byaribatse muri nyababyeyi kwa kundi muri nyababyeyi imbere muri endometre haragiye hiyubaka kugira ngo habe hiteguye koko kuzakira umwana mu naramuka twise. Kuko umuntu atatwise wa musemburo iyo umanutse mu maraso na bya bintu byose bihita bisohoka, bigasohoka ari amaraso, niko ku muntu wumva ngo umuntu yagiye mu mihango. Icyo gihe rero guhera ku munsi amaraso yatangiye kuzaho ubwo umuntu abatangiye ukundi kwezi gutaha, bivuze ukundi kwezi gukurikiye ni watangira kubara umunsi wa mbere. Mbonereho no kwibutsa n'abantu bose rimwe na rimwe umuntu mubaza ngo ese uheruka imihango ryari, agahita yumva ko ubwo wenda ari umunsi imihango iheruka yarangiye. Oya, tuba dushaka umunsi wa mbere imihango iheruka yaziyeho cyangwa se yatangiriyeho. Mu yandi magambo buri mudamu wese cyangwa se umukobwa yagombye kujya byibuze yibuka ngo imihango iheruka yaje ku munsi y'uyu. Kuko iyo ugiye kwa muganga waba warasamye cyangwa utarasama bakakubaza igihe urukira imihango, tuba dushaka umunsi wa mbere imihango yaziyeho. Muri make rero ukwezi k'umugore ni uko nguko, ni ukuvuga ngo buri kwezi haba hari igira izashya. Uyu munsi niba ari iburyo, ubutaha ni ugasabo k'intanga k'ibumoso, ubutaha ni iburyo, bikagenda bisimbura kuko umuntu agira udusabo tubiri. Hanyuma buri kwezi hakagenda hashya intanga. Iyo rero hatabayeho gutwita iyo cycle ikomeza yisubiramo. Icyo nicyo bita ukwezi k'umugore. Murakoze cyane Dr. kudusobanurira ukwezi k'umugore icyo ari cyo nyirizina. Abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima babitubajije mu ngeri zitandukanye. Baratubaza ati mbe hari abafite ukwezi guhindagurika n'abafite ukwezi kudahindagurika. Twagira ngo duhere ku bantu bafite ukwezi kudahindagurika ukuntu bashobora kubara ukwezi kwabo k'uburumbuke.
hari ibyo twita fertility window. Fertility window ni ukuvuga ngo ese muri ya minsi y'ukwezi kwanjye ni hehe n'abafite amahirwe yo gutwita kurusha ahandi. Ibi ngibi tubibara dushingiye kuri ovulation cyangwa uburumbuke nk'uko nabivuze dutangira, kandi tukanashingira ku gihe intangangabo ishobora kumara iriho. Mu gihe umuntu yakoze imibonano mpuzabitsina intanga ishobora kumara igihe kingana iki, tukanabibara dushingiye ngo ese intangangore yo iyo yamaze kugira uburumbuke ibaho igihe kingana iki. Ibi rero byose nanone tukanashingira ku kwezi kuno mugore, kuko abantu ntibagira ukwezi kungana. Ibi byose bidufasha kumenya koko ese uyu muntu ukwezi kwe ni hehe ashobora gutwita. Nagira ngo mbibutse yuko kuri wa munsi wa ovulation iyo intangangore isohotse ifite kubaho gusa hagati y'amasaha 12 na 28. Mu yandi magambo, intangangore yamaze kuva mu gasabo k'intanga ikajya muri trompe ishobora gusa kumara amasaha 28 maximum. Bivuze yuko ovulation yabaye amasaha 20 karenga, nyuma yaho ntabwo umuntu yatwita kuko intanga izaba yaramaze gupfa. Mbonereho no kwibutsa ko iyo umuntu, hari abantu babwira ngo kuri umuntu ajya mu mihango ni intanga iba yapfuye. Intanga iba yarapfuye kera. Intanga ntabwo wayibona n'amaso, nta n'ikintu, n'ama proteins nta kintu wabona na kimwe, so ntabwo imihango ari intanga. Hanyuma rero intangangabo yo ishobora kumara kugeza ku minsi 5. Bivuze yuko niba ishaka kugera hafi ku minsi 5, umuntu ashaka gukora imibonano mpuzabitsina uyu munsi, ovulation ikazaba nyuma y'iminsi 3, hanyuma agatwita, kandi imibonano mpuzabitsina yikoze uyu munsi. Ibyo rero bihita bigenda bitanga intervalle nini ituma umuntu ashobora kuvuga ngo aha hantu hose birashoboka ko natwita. Tuvuga rero tuvuga yuko umudamu ashobora gutwita muri rusange. Iyo dufashe biriya bintu byose tukabihuza, dufata hafi tuvuga yuko kuko tutaba tuzi ngo ese koko ovulation cyangwa se bwa burumbuke buzaba kuhe munsi, muri rusange dufata ko umudamu ashobora gutwita hagati y'iminsi 8 n'iminsi, guhera ku munsi wa 8 kugeza ku munsi wa 19. Iyi mibare nagira ngo abantu bayifate, guhera ku munsi wa 8 kugeza ku munsi wa 19 ku muntu ufite ukwezi kudahindagurika. Nimvuga ukwezi kudahindagurika ndakigarukaho, nuko umuntu wese tuvuga ko afite ukwezi kudahindagurika aba afite ukwezi kuri hagati y'iminsi 26 n'iminsi 32. Ni ukuvuga ukwezi kwe guhora kuba kuri muri iyo minsi. Uwo muntu tubara ko ukwezi kwe kudahindagurika. Mbonereho no kuvuga kuri icyo kintu, wenda wasanga ari no bukimbaze, kubera ko biragendana. Ukwezi tuvuga yuko kudahindagurika, niba umuntu ashobora gusubiza ibibazo bibiri by'ingenzi. Icya mbere, iyo umuntu mubajije ngo ese ubona imihango byibuze buri kwezi, akavuga yego, tuba dutekereza ko uko kwezi kuri hagati y'iminsi 26 na 32. Cya kabiri, iyo umubajije ngo mbese imihango iza mu gihe wari uyiteze, ni ukuvuga ushobora kumenya igihe witeze ko imihango izaza ukakimenya. Iyo ukimenya kandi koko muri cya gihe uyitezemo ikaza, ukwezi kwawe kwa kudahindagurika. Mu yandi magambo, tuvuga muri rusange ko umuntu ufite ukwezi kudahindagurika ari umuntu ufite ukwezi kuri hagati y'iminsi 26 n'iminsi 32. Ariko nkuko twatangiye tubivuga, cycle cyangwa se ukwezi gushaka kuva ku minsi 21 kugeza kuri 35. Iyo umuntu arenze iminsi 35 atabonye imihango, uwo muntu tuvuga yuko imihango ye itinda. Shatse yajya, iyo bimaze hagati y'amezi 3 na 6 yakwiriye kujya kwa muganga akareba impamvu itinda. Hanyuma iyo umuntu avuye munsi y'iminsi 21 abavuye hakiri kare, hashobora kuba hari indi mpamvu atari ukuvuga ngo ni ukwezi kundi kuje. Muri make rero umuntu twiteze ko yatwita hagati y'umunsi wa 8
n'umunsi wa 19. Mu yandi magambo dufite iminsi 12 twiteze ko umuntu ashobora gutwita, bityo bikarushaho no kudufasha kuvuga ngo iyi minsi guhera ku munsi wa 8 kugeza ku munsi wa 19 ahantu umuntu aba afite amahirwe yo gutwita, niba atabishakaga yagombye kwifata cyangwa agakoresha agakingirizo. Hanyuma indi minsi guhera ku munsi imihango yaziyeho, hari abashaka gukora imibonano mu mihango cyangwa se ntibabikore bakayikora imihango yarangiye. Icy'ingenzi ni ukubara gusa ukamenya ngo niba umunsi imihango yajeho, ngewe nsanzwe mbizi ko mfite sikiri idahindagurika, imihango yaje uyu munsi, umunsi wa 8 kugeza ku munsi wa 7 mukoreyeho nta kibazo, ariko ku wa 8 ugatangira ugakoresha ubundi buryo, cyangwa navuga agakingirizo cyangwa mukifata, ugakomeza wagera ku munsi wa 19 aho ngaho ugakomeza agakingirizo ku munsi wa 20 kuzageza igihe imihango yindi izazira, ukaba mwakoreraho nta kibazo ku muntu ufite ukwezi kudahindagurika. Murakoze cyane dogiteri gusobanurira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima abafite ukwezi kudahindagurika, uburyo bashobora kubara ndetse n'umunsi bashobora gusamaho n'uwo badashobora gusamaho. Ariko hari abafite ukwezi guhindagurika, twagira ngo nabo mudufashe mubasobanurire babashe gusobanukirwa ati mbese nimba mfite ukwezi kudahindagurika, ni ryari nzakora imibonano mpuzabitsina n'insame, ni ryari nshobora gukora imibonano mpuzabitsina ngasama, bityo kugira ngo barusheho kugira ubuzima buzima ndetse babyarire ku gihe kandi babyara abana bashaka kandi mu gihe bifuza. Ukwezi guhindagurika ubundi reka mbabwire yuko atemerewe gukoresha ubu buryo bwo kubara nk'uburyo bwamufasha kuboneza urubyaro cyangwa se nk'uburyo bwamufasha kugira ngo adatwita. Nk'uko nabivuze haruguru, ubu buryo bukoresha umuntu ufite ukwezi kudahindagurika. Mboneraho no kwibutsa yuko n'umuntu ufite uku kwezi kudahindagurika, ubu buryo ntabwo burinda nk'uburyo busanzwe dukoresha. Ni nayo mpamvu abantu bemerewe gukoresha ubu buryo bwo kuboneza urubyaro tugendeye ku kumenya ukwezi k'umugore, nibyo mu zindi ndimi bita fertility based awareness. Umuntu wemerewe kubikoresha ni umuntu ufite ukwezi kudahindagurika nk'uko nabivuze, ufite sikiri hagati y'imisi 26 na 32, ariko kandi akaba afite n'umupatina we cyangwa se umugabo we cyangwa se umupatina we wemera kumufasha, kubera ko nk'uko mubyumvise bizanamo kwifata, bizanamo gukoresha agakingirizo, bisaba kugira ngo umupatina wawe abe yemera kugusapotinga, bisaba kandi nawe ubwawe kuba uri committed, wiyemeje ko uzabibara kugira ngo umenye ngo byanga bikunda imihango yaje uyu munsi, iki gihe bizaba ari ngeze ku munsi uyu n'uyu, ukazabyubahiriza. Umuntu ufite ukwezi guhindagurika kuri hanze ya minsi twavuze, ntabwo ubundi yemerewe gukoresha ubu buryo. Hanyuma ikindi, undi muntu ni umuntu ushaka uburyo bwo kuboneza urubyaro bwizewe. Umuntu ushaka uburyo bwo kuboneza urubyaro bwizewe atazapfa gufeyiringa cyangwa se atazapfa gupfa gutwita, ntabwo yagombye gukoresha ubu buryo. N'umuntu nanone ufite umugabo cyangwa se umuparteneri wiwe utamufasha muri ubu buryo, ntabwo yagombye kubukoresha. Hanyuma hari n'abandi bantu mu by'ukuri utamwigisha ubu buryo bwo guhora amenya ngo se koko ukwezi kwanjye imibare ngo ayigemo abishobore. Uwo muntu nawe bitewe n'ikibazo runaka, hari abantu usanga bafite nk'ibibazo byo mu mutwe, ntabwo yabishobora kubikoresha. Hari abantu baba bakiri abana ugasanga ibyo by'imibare ntibabishobora, bacyari batoya ntabwo babikoresha. Bityo rero abo bantu nk'uko harimo n'ufite ukwezi guhindagurika, ntabwo yemerewe gukoresha ubu buryo. Mbonereho kwibutsa, bavuga yuko kera hari abantu bakoreshaga uburyo bwo kubara, buri wese akamubwira ngo ujye ufata, ngira ngo abantu benshi nibyo bivugwa cyane, hari ngira ngo no ku maradiyo no mu bandi bantu bagenda babivuga, bakoreshaga uburyo bwo kuboneza cyangwa se bwo kumenya ukwezi k'umugore bashingiye kuvuga ngo ufate ngo ubare amezi 6, numara kubara amezi 6 umenye ngo ukwezi kurekure kwawe kwabaye ukuhe,
hanyuma muri n'ukwezi kwabaye kugufi kwabaye ukuhe. Hanyuma rero icyo gihe ukabwira abantu bati ukwezi kwabaye kurekure uzakuremo iminsi 11, hanyuma ukwezi kwabaye kugufi ukuremo iminsi 18, nurangiza uzabona iminsi yawe y'uburumbuke aho ugomba kwifata. Reka mbabwire ko ibyo ngibyo koko byarakoreshwaga, ariko kugeza uyu munsi ntabwo ubushakashatsi bubyemera nk'uburyo dutanga kwa muganga twigishamo bwafasha abantu kuboneza urubyaro bakurikije uburyo bwo kumenya ukwezi k'umugore. Igihe ufite ukwezi kutarimo hariya twavuze iminsi 26 kutariregiriye, ntabwo wagombye gukoresha uburyo bwo kuboneza urubyaro. Nubikora uzamenye ko twe kwa muganga ntabwo twabyigisha, kandi nta nubwo twaba tukwemereye ko buzakurinda gutwita. Ibyo ngibyo ntabwo twabikwigisha kuko ntabwo bwizewe. Mboneraho kwibutsa yuko n'ubu ngubu n'abangaba turi kuvuga ntabwo bwizewe cyane ugereranyije n'ubundi buryo, kuko hafi gutsindwa bishoboka, hafi mu bantu 25 bashobora gutwita. Ni benshi rero ku buryo none iyo wongeyeho n'abafite ukwezi guhindagurika birushaho kuzamuka, ugasanga ntabwo ari uburyo bwo kuboneza urubyaro. Murakoze cyane dogiteri gusobanurira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima bafite ukwezi guhindagurika, igihe bashobora gukora imibonano mpuzabitsina bagasama n'igihe bashobora gukora imibonano mpuzabitsina ntibasame. Ariko muri rusange sitwasoza ikiganiro mutagize inama mugira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, yaba abagana bino bitaro bya Shyira biherereye mu karere ka Nyabihu mu ntara y'Iburengerazuba, cyangwa n'abatuye isi yose muri rusange bagana n'ibindi bitaro bitandukanye biri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'ibiri ku isi hose muri rusange. Inama zanyu ziba zikenewe, twabaha umwanya mukabagira inama, bityo tukagana ku musozo w'ikiganiro. Inama nagira abantu bose nuko cyambere nuko iyo umuntu ashaka kuboneza urubyaro cyangwa se kwirinda gutwita yagombye gukoresha uburyo bwizewe. Cyo nicyo mpera. Ubwo buryo bwizewe burahari kandi ni byinshi kwa muganga, dufite uburyo butandukanye, ngira ngo wenda ibyo byazaba mu kiganiro cy'ubutaha kugira ngo tumenye uburyo butandukanye dufite kwa muganga, cyangwa se wasanga hari cyarakozwe. Ariko icyo nababwira nuko ukoresha uburyo bwizewe nibwo tuba tuvuga ngo byibuze uno muntu uburyo ari gukoresha buzamufasha kwirinda gutwita atabishaka. Hanyuma ariko hari abandi bahitamo ku mpamvu zitandukanye, akavuga ati ngewe rwose kubera impamvu ziri medicale cyangwa se impamvu bitewe n'ubuzima bw'uko bumeze, ugasanga wenda ubundi buryo ntabwemerewe. Ariko mbabwire ko hari uburyo bwinshi kwa muganga nibo bagombye kukubwira ati wenda nta buryo wemerewe. Hanyuma kuko hariho bwinshi bushoboka bitewe n'umuntu uko ameze, ariko hari n'abafite impamvu zabo bwite, akavuga ati ngewe wenda kubw'imyumvire yanjye, kubw'ukwemera kwanjye, ngewe ibi ngibi simbyemera. Umuntu wese turamwubaha kandi tukubaha n'imyemerere yiwe. Hanyuma rero icyo gihe tukamubwira niba koko ashobora gukoresha ubu buryo, niba koko yujuje bya bindi twavugaga haruguru kwemererwa, akaba yaba ari bwo akoresha ubu buryo. Hanyuma ikindi mu nama nagira ngo mbabwire, nubwo nababwiye ababyemerewe, ariko hariho umuntu wese yakwibaza ngo, twese tugira ikibazo cyo kwibaza ngo mbese natangira ryari? Kuko hari nk'umuntu avuga ati ubwo namaze kubyara nimara gukurira umwana nzatangira mbari, hanyuma umwana ntamukurire akazashiduka yumva indi nda yonka. Icyo gihe rero ntabwo bishoboka, byakugora kugira ngo umenye ngo uzatangira ryari. Undi muntu ni umuntu wenda petetere bishoboka ko yiteje urushinge rw'amezi 3, hanyuma wenda ku mpamvu zimutera icyo twita effet secondaire cyangwa se side effect, cyangwa se rumugiraho ingaruka abona ko katarukomeza atabyihanganira, bisaba ko ahindura uburyo. None akavuga ati ndashaka gukoresha, nazatangira ryari ko nshaka kubara. Uwo muntu nawe agombye ntabwo yahita amenya ngo aratangira ryari. Ariko nagira ngo mbabwire ko umuntu wese uzijya aherukira imihango, ndavuga wenda wari usanzwe ayijyamo, uwo nguwo ashaka gutangira akabara niba yamaze kumva ko yujuje bya bintu byo kwemerera ko umuntu koko yakoresha uburyo, yatangira akabara kuko ahita amenya ngo imihango iheruka yaje ubu ngubu, kandi uyu ndi ku munsi wenda wa 8 wa 9, yamenya aho aherereye agatangira. Ariko umuntu utazi igihe imihango iherukira yabanza agategereza, cyangwa se atabyibuka,
yabanza agategereza imihango y'ubutaha akazabona aho ahera yibuka ko umunsi imihango izatangiraho ari wo munsi wa mbere w'imihango, ari nawo munsi wa mbere w'ukwezi k'umugore. Hanyuma umuntu wabyaye ntabwo yemerewe gukoresha uburyo bwo kubara, kereka gusa iyo hashize agiye mu mihango inshuro enye nyuma y'uko imihango igarutse. Bivuze ko namara kubyara, igihe azatangira kubona imihango azategereza imihango ibanze ize inshuro enye kugira ngo abe yakwemererwa gutangira gukoresha uburyo bwo kubara. Bivuze yuko imihango kuba yagarutse ntabwo wahita utangira ngo ubare igihe uheruka kubyara. Undi muntu ni umuntu witeje agashinge, tuvuge ko kuboneza urubyaro k'amezi 3, uwo muntu ntabwo yagombye gutegereza byibuze iminsi 90 uhereye aho aheruka kwitereza kugira ngo atangire kubara. Narangiza mbibutsa yuko ntabwo abantu bose bemerewe kubara nk'uburyo bwabafasha kuboneza urubyaro, kubera yuko hari abantu benshi batsindwa kuko bisaba ibintu byinshi. Cya mbere, umuntu wese ufite ukwezi guhindagurika ntabwo yemerewe, umuntu ufite umugabo utazayimufashamo, umuntu wenda nawe usanga uburyo bwo kubara kusobanukirwa ni wenda atabishobora bitewe n'impamvu runaka, uwo muntu ntabwo yagombye gukoresha ubu buryo. Murakoze cyane. Tugana ku musozo w'ikiganiro nyirizina, tubibutse ko mushobora gusanga n'ibindi biganiro ku ndwara zitandukanye, ku nama zitandukanye byerekeye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi kuri YouTube channel yacu ariyo Ubuzima Buzima TV. Icyo tubashishikariza ni ukubisangiza n'abandi nabo bakabimenya, ndetse mugakora na subscribe na like na commentaire zanyu ziba zikenewe, bityo tukamenya ibyo tushobora kuzavugaho mu bindi biganiro bitandukanye. Uwaba afite ikibazo cyangwa inyunganizi ashobora no kutwandikira kuri nimero ya WhatsApp iri kuri ekara zanyu. Bityo tugana ku musozo, sitwabura gushimira Dr Emmanuel, akaba ari inzobere mu ndwara z'abari n'abategarugori, ku murava n'ubwitange agira mu guharanira icyatuma abamugana bagira ubuzima buzima. Sitwasoza ikiganiro nyirizina tudashimiye ubuyobozi bw'ibitaro bya Shyira bwatwemereye kuza kubonana na Dr Emmanuel Ndikuryayo Emmanuel, akaba ari inzobere mu ndwara z'abari n'abategarugori, bityo ku murava n'ubwitange ibitaro bya Shyira bigira mu guharanira icyatuma ababigana bagira ubuzima buzima buzira indwara, ndetse babasha no kubasobanurira byinshi byimbitse kugira ngo babashe kubyara abana bifuza kandi mu bihe bifuza, bityo bakarushaho no kugira iterambere mu miryango yabo. Reka dushimire namwe bakunzi b'ikiganiro Ubuzima Buzima, muri ab'ingenzi kuri twebwe. Njye mwari muri kumwe ni Imanishimwe René Sadiki, mukomeze mugire ubuzima buzima.